Umva, ndavuze ngo igihe wahereye uri gukomeza kuntesha umutwe, haguruka mu rugo rwanjye ugende. Uri gukomeza kuntesha umutwe. Mvira mu gihugu, mu rugo atari mvira mu gihugu. Umva nkubwira ngo Ndagiye aho kubera umufasha wanjye uzongera. Ndakubwiye ngo ugende, dore umuryango wakuzanye nguriya, genda ntuzabone. Umva, reka nkubwire. Genda. Ese chéri, utekereza ko njyewe najya kukubwira ngo ni ibiraya byo mu muryango wacu? Mu muryango wacu nta biraya tugiramo, ni ibiraya byawe wirirwamo. Ese utekereza ko twe twakubaka umuryango ngo natwe tube umuryango? Erega njyewe mba mvuga umuryango wacu, ntabwo mba mvuga ibiraya byo mu muryango wacu. Mu muryango wacu usabamo ibiraya? Ese nyine njye si ubizi ko nkukunda se? Ariko ntabwo no kumva ikibazo ahantu kiri. Chéri, kuba unkunda aho urandyarya, kuko ntabwo mbyemera. Ngize amahirwe ndakubonye. Nuko Reka kumbwira uhagaze. Nicara se nicara ibiki? Aho kwa ko mfite ikinzanye kandi nicara. Ngaho muri mukobwa, mbwira ukuntu usigaye ukundana na chéri wanjye. Chéri wawe? Mana yanjye, siko abakobwa b'iki gihe musigaye muri ibicucu. Kumbwira neza. Musigaye muri ibicucu. Umuntu uritora ukajya gukundana n'umuntu uzi neza ko njye chéri wanjye, umuhungu mukundana ari chéri wanjye. Uri kumbwira ngo chéri wanjye ngo wowe? Cyane. Ubu se ntabwo uzi neza ko nkundana na Vicky? Vicky se njyewe ndamuzi? Ariko uzi ko abakobwa, reka nkubwire, nakuziye. Muratandukana, ntabwo mutandukana? Ntabwo natandukana nawe kuko nakubwiye ko ntamuzi. Mana, mbabarira pe, ntabwo nshaka no Cyangwa kimaze kuba ibicucu mu mutwe. Ese ubundi ubwo ngubwo uba ubona iyi sura yawe, ubona mbese muri make uba wumva ati njyewe Anita arankunda, ibiki n'ibiki? Umve gasopo kuri Vicky. Umva, buretse mbanze nkubwire rero. Urabyumva cyangwa ntabwo Umva, ubyumva? Reka nkubwire, mbabarira kugira ngo noneho nkubwize ukuri uhite unabyemera. Njyewe umva, uwo muhungu noneho turanakundana bya danger, nta nubwo uteze kuntandukanya nawe kuko ndamukunda pe. Kandi nawe mbere y'uko mumenyana twari twarabanje kumenyana. Hey! Ariko mana yanjye, abakobwa b'iki gihe mwaribonye. Ese ubwo iyo urebye iyo sura yawe n'uburyo usa, ubundi uba ubona agukunda cyangwa nibyo wewe ubwawe uba wishyizemo mu mutwe? Ahubwo nutamureka uzamureka uri umurambo. Umva, reka nkubwire muko, nukomeza kunkorera ibintu uri kumbwira ubu ngubu turabirwaniramo. Ndakubwiye ngo uriya muhungu ntabwo nshaka yuko wongera kumbwira ijambo ryiwe kuko ndamukunda cyane. Ariko reka nkubwire, banza undebe ukuntu nsa. Ngewe uri kumbwira ngo yankundiye iki, ngo ndi igikara? Iki gikara cyanjye urabona kibaye iki? Umva, njyewe ntacyo mbaye, kandi ibyo yankundiye icyo gikara cyanjye. Wumve yuko wowe, mwebwe bakobwa b'inzobe, ntabwo mwumva yuko ari mwebwe mugezweho ku buryo ari mwebwe bakunda. Natwe tw'ibikara tumeze neza, kandi nanjye ubwanjye ndabizi. Ariko ibikara byishyira hejuru. Ubwo igikara se kiba cyagezweho? Ibikara byabaye umwanda muri iki gihugu. Umva, abakobwa b'ibikara nibo bagezweho kuko abenshi ni inzobe. Mwese muragenda mukitukuza, mukigira ukuntu, kuko abakobwa b'ibikara nibo bagezweho kuri ubu. Yewe, uramutse ushatse igikara ntacyo wabona, ariko ngewe w'igikara nshatse inzobe ntayibona. Yego ye, abakobwa b'ibikara muri ibicucu, muri ibicucu. Ariko si ubundi mwamwe kuko Imana yabaremye yarebye cyangwa yari yibagiwe? Umva nkubwire muko, were gukomeza kuntera amagambo. Ndakubwiye ngo njyewe uriya muhungu turakundana, nta nubwo azandeka, nta nubwo nkeneye no kugira ngo tuzatandukane. Ndakubwiye ngo ntunshingaho, ntiwajya no gukomeza kuntera iseseme. Ndakwiyamye, ndakwiyamye, ntukomeze kumbwira amagambo ameze gutyo ansesereza. Ndagira ngo nkubwire ngo unamvire no mu rugo ugende. Ndagira ngo nkubwire yuko uriya muhungu ntabwo nteze kumureka, nta nubwo twatandukana, kuko ntabwo byakunda rwose. N'icyo wakora cyose ntibyakunda. Njye nawe tuzarwana cyangwa se haca ibindi cyangwa nanakuroga upfe, ariko ntabwo natandukana n'uriya muntu. Hey, ariko mara ngo uzanyica? Ngiye ibyo mfite birenze ibyawe, naribi uzandoga. Ariko njye wanshobora? Reka reka, ntabwo wanshobora ni umukobwa w'inzobe nkanjye. Umve, ntiwanshobora ni ukuri. Ahubwo nicyo chéri wanjye, wowe w'igikara ugende, n'ubundi abikara babisanga no kuroga. Njye nawe dukwiye guhangana. Ntabwo nshobora kumureka kuko uriya muhungu ndamukunda, ndamukunda cyane. Nimba wumva yuko nawe umukunda, duhangane turebe uzarusha undi, kuko hagati yanjye nawe nta naho duhuriye. Njye ibyo nkurusha ni byinshi cyane wowe udafite. Ariko warangije kuvuga, wasoje? Umva nkubwire, ndagira ngo nkubwire neza, ntuzangarukire no mu rugo. Uva aha ngaho ugenda ubyumvishije, ubishyize muri ayo matwi yawe. Uriya muhungu ndamukunda, sinkeneye kumureka. Ndagira ngo nkubwire ko nuguramuka ungarukiye mu rugo, njye nawe tuzahangana ku buryo hari igihe uzagenda uri kubyicuza. Nutanapfa uzagwa ku gasi bakubure, ariko mbashe kubona uriya muhungu kuko ngenda mukunda. Umva, ndavuze ngo igihe wahereye uri gukomeza kuntesha umutwe, haguruka mu rugo rwanjye ugende, uri gukomeza kuntesha umutwe. Mvira mu gihugu, mu rugo atari mvira mu gihugu. Umva nkubwira. Ndagiye aho ukora wanjye uzongera. Ndakubwira ngo ugende, dore umuryango wakuzanye nguriya, genda ntuzagaruke. Umva, reka nkubwire. Genda. Reka mbikubwire neza, ntabwo twahangana. Genda. Genda se, njyane, genda njyane kangenda, ariko oya, ntabwo nagira umwe navuganye nawe. Umva, ndakubwira ngo nsohokera. Genda njyane, genda njyane. Umva, reka nkubwire, njyewe umve, utaratandukana n'uriya muhungu nzagaruka urutwe nzaba. Ndakwiyamye. Kagende, kagende. Ntuzangarukire mu rugo, genda. Urambonera iriya nshinzi by'inkoreye nikagenda nikazangarukire mu rugo. Sha, henga nze mpite nkwereka. Ngiye guhita mpamagara uriya musore noneho ahita aza nansure, ku buryo ndamuhamagara turi kumwe, ku buryo agahinda karamwica. Oh, chérie, bimeze bite se? Chérie, ko mbona utishimye? Nakishima gute? Wabaye iki se? Ntabwo byo kumbaza duhagaze. Ibyo ntabwo ari byo kuvuga duhagaze. Habaye ikihe kibazo se, chérie? Ufite ikihe kibazo? Ni ibibazo by'umuryango. Umuryango wanyu wabaye iki? Umusabuzwa n'iki kuvuga gutya hirwa Chérie, sigaho nyanga bigeze aho, umuryango wanyu habamo ikibazo ntumbwire. Biriya biraya byawe byirirwa bitesha umuntu umutwe. Umuryango wanyu mufite indaya se? Chérie, reka nkubwire. Chérie, ngenda gukunda pe, ariko sinibaza ukuntu wirirwa mu bakobwa. Ngewe ubwanjye nkaho hari ikintu wamburanye. Ibiraya wirirwamo, njye hari ikintu wigeze umburana? Kuki utizera urukundo rwanjye, warangiza ukanshima mbene aka kageni? Chérie, njyewe uri kunshahenjinga. Wambwiye ati ibibazo ni iby'umuryango. Mu muryango wanyu mufite ibiraya, mufite iki? Urumva rero ikibazo ntabwo ari njye, ni ibyo biraya by'umuryango wanyu. Ese chérie, utekereza ko njyewe najya kukubwira ngo ni ibiraya byo mu muryango wacu? Mu muryango wacu nta biraya tugiramo, ni ibiraya byawe wirirwamo. Ese utekereza ko twe twakubaka umuryango ngo natwe tube umuryango? Erega njyewe mba mvuga umuryango wacu, ntabwo mba mvuga ibiraya byo mu muryango wacu. Mu muryango wacu si habamo ibiraya. Mwese nyine njyewe si ubizi ko mukunda se, ariko ntabwo ndi kumva ikibazo ahantu kiri. Chérie, kuba unkunda aho urandyarya kuko ntabwo mbyemera. Ah, chérie, ntabwo nakujyajya, urabizi n'imyaka tumaranye. Ubuse nibwo nambonye bwo kukujyajya? Ahubwo wowe cururuka tuganire, sibyo? Chérie, biteye agahinda kubona njyewe umutima wanjye mvuga ati ntakiriyemo umuntu, yarangiza akambabaza mbene aka kageni. Biriya bikobwa by'ibikara bifite igikara wagira ngo ni siraje basigisha inkweto, ubundi bindusha iki? Ba rero chérie, mubwire rero ukuri. Numva uriya mukobwa twakundanaga kera tukiri bato, numva none ubu ngubu naramuretse, nabonye wewe, ni wowe ubu ngubu dukundana wenyine. Nawe uriya n'uwahahise, nawe uri ubu. Ariko burya bari kukubwira wumve ko bari kukubeshya pe. Oya chérie, njyewe n'uriya mukobwa yarabinyibwiriye yuko mugikundana. Ubwo niwe ukinkunda, ariko njye sinkimukunda. Kaba wowe umva, mfite agahinda chérie, mfite agahinda gakomeye cyane. Chérie, ihangane, ihangane chérie, ntibaze unyanze sinazongera kugaragara ku iyi si. Ihangane chérie, ihangane rwose, subize uko mukunda. Kumukunda aho ndabizi. Ihangane basi, ureke kurira, tuvugane. Ngenda gukunda chérie, mfite ikihe kibazo ubundi? Chéri pe, ndagukunda urabizi, ariko kuba ngukunda pe, ndumva ikibazo cyawe nacyumvise. Yego, nimba bikuvuye ku mutima kuko, nimba atari byo yuko mukundana, ndabyemera. Njyewe bimvuye ku mutima, urumva ntakubeshya se? Gusa nyine nawe ujye ukora ibishoboka byose kugira ngo hatazagira ikintu njye hagati yanjye nawe byihute dupfa. Ntacyo rwose, ntabwo. Chéri nyine. Ntumbabariye se? Ntabwo nabura kukubabarira. Kurakara nabi. Erega chéri, mba ndi kugira ngo nzarwanire umuryango. Karakara kuriya se, ntabwo byoroshye pe. Ndagukunda pe. Sha, nanjye cyane. Nanjye mba narize, mba nagufuye nese ukumva byabura. Abakobwa mukura nabi gusa. Chéri, ndakubabariye. Ngaho ngaho, haguruka umuhereze. Murakangoye. Action man. Chéri, umve. Bakakugurire. Umva nakanda. Ukuntu gahenze. Warenze. Bamwereye. Kandi uba wakanguriye. Bakanguriye nyine kugira ngo kugendera. Ni mama wacu. Ata, wowe sitamatwara. Kubera mukunda ntabwo. Ati, uzamurira akanya. Ndagukunda. Nyine chéri, urabona dukundana nyine turacyari batoya. Hari uwase nyine mama ntawe uhari, nyine na profitiyemo nyine kubera ko ntawe uhari. Nyine urabona amasaha yagiye. Amasaha aranakuze nyine kwerekeza, nanjye hari ahantu nari ngiye. Nta kibazo, urakoze kandi. Ngeza ku muhanda.